Yarabajijwe ngo ko wari muri ADEPR, uvuga ko kudefiriza ari icyaha, ukabiririmba, ukabivuga, ukavuga ko kwambara imirimbo, amaherena, imikufi ari icyaha, ukabivuga, none ukaba washingiye itorero ibyambaye. Uzi nk'uyu munsi batanze itangazo bati: "Muri ADEPR twemeye ko mugura defiriza," bakabivuga ari nko ku cyumweru. Reka nkubwize ukuri, ari nko ku cyumweru bagatanga itangazo mu rusengero duteranye bati: "ADEPR yabyemeye," hari abantu basohoka badefirije. Cyane. Hari n'abasohoka bambaye amaherena. Vuba vuba. Bayakuraho ubwo baba bayakuye. Ubu nta nubwo ujya wibaza impamvu umuntu bamugaragaza avuka, akongera kugaragara afite imyaka 12, agaruka afite 33. Uravuga nde? Yesu. Yesu se mugaragaje avuka ninde? Ko byose nyuma tugenda tubibona ko uko mwitwara mu macaca, abarwaniramo, aho twumva batwaye abagore b'abandi, abo ngo babataye bakajya muri Amerika. Utanshoboza, Mwami nkomeza, Yesu ndinda guhindurwa n'ibihe. Turabasuhuje abadukurikiye mwese aho muherereye, abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba n'iburasira bwaryo, ndetse no mu mujyi wa Kigali no hirya no hino ku isi, turabasuhuje. Muri uyu mwanya tugiye kuganira ku bintu bitandukanye, ariko reka mbanze mbabwire ko ngiye uri kuri mikoro ya kabiri nitwe Manuel Nshimiyimana. Kuri mikoro ya mbere mukaba murimo kureba umugabo w'intarumikwa witwa Kwizera Valens, umuvugabutumwa byahamye, ariko tujya tunibagirwa di kuri n'umuririmbyi. Abantu bajye bagutumira ugiye kubaririmbira indirimbo. Umuvugabutumwa nyine abuvuga mu buryo bwose, mu ndirimbo, mu kuganira ku ijambo ry'Imana, byose biba ari ivugabutumwa. Ndabona rero umeze neza. Meze neza rwose, ndashimira Uwiteka Imana Nyiringabo. Njyewe mu byago ndaririmba, ndi amahoro. Wowe ninshaka nta nubwo nzajya mbikubaza, kubera ko igihe cyose nkubajije umbwira ko umeze neza. Ese Manuel, nzakubwire ngo meze nabi? Nimba wenda hari ibyo mbuze, nzakubwire ngo ndashonje. Nimba wenda ntafite imyambaro, uzavuge ngo kuri kamera, uzavuge ngo nta myambaro mfite. Nyine ujye uvuga ko utameze Oya, neza. oya, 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 amakuru yanjye ni meza. Ndaho, ndakomeye, ndashima Imana. Meze neza, ndatuje, ndatunganiwe. Niko indirimbo ivuga, ndi mu gihugu cyiza, gituje, gitekanye. Ikibazo ni ikihe ubundi? Aha hanyuma rero nyemerera Kwizera, tuganire uyu munsi ku kibazo njya mbona kandi kibazwa n'abantu benshi. Iyo urebye uyu munsi amadini ahari ni menshi cyane, kandi bose bagakoresha Bibiliya imwe. Ariko nkibaza ni ukubera iki Bibiliya ari imwe nyamara amadini akaba menshi, icyo nakwita ko ari uburo buhushye? Ese uyu munsi kuki hari bimwe amadini amwe yemera ayandi akabibuza, kandi bose bakoresha Bibiliya imwe? Ibi bintu maze iminsi mbireba ndetse nkanabyibaza, ariko nkavuga ni nta kibazo, nubwo ndi kubyibaza reka tuzabiganire n'umuvugabutumwa Kwizera Valens, nawe wenda azatubwire, azatuganirize, kubera ko we ari n'umuntu ukunda gusoma Bibiliya, afite byinshi yadufasha kuri icyo kibazo njya nkunda kwibaza. Reka rero nguhe umwanya kuri ibyo bintu byombi uko ari bibiri, ariko ndatekereza ko turabivanga cyangwa se urabihuza, kubera ko byose bigiye nyine ni umujyo. Ni kimwe, nta kibazo. Aha rero ndagira ngo nguhereze umwanya wowe ugire icyo ubitubwiraho ku byo waba ubiziho. Ah, urakoze cyane. Harya ndumva wowe ukoresha ijambo amadini mu itorero nturyemera, niko wambwiye. Amatorero yo ntayo, niko wavuze. Yego. Ariko ubundi mu mvugo ibundi ni amadini n'amatorero, niyo Ese ubundi miryango reka nkubaze ishingiye. Tutari twava kuri ako kantu, ubundi idini ritandukanira hehe n'itorero? Ndakusubiza uko nabisanze, kuko sinjye nabishyizeho. Ariko nasanze bavuga ko idini ari Gaturika na Isilamu, niyo ngo yitwa amadini. Aho bikomoka simpazi. Ibindi nko imiryango ya Protestant iri muri CPR n'iki ngo ni amatorero. Njye niyo nanjye nanarije, mbona byose ari bimwe, kandi ngasanga n'ubundi ijambo idini si Ikinyarwanda, kuko ijambo idini ntabwo ari Ikinyarwanda. Bituruka kuri dini se? Dini ni Igiswahili, ni Dini ya Mungu. Dini ya Mungu, dini ya Hanyuma itorero? Nabyo itorero ubwo ni Ikinyarwanda, ntabwo ni church, ni kanisa, ni dini, ni église, ni njyewe mbona rimwe. Ariko reka dukoreshe inyito twasanze, ko ngo hari amadini n'amatorero iyo uravuga imiryango ishingiye ku myemerere. Hanyuma kujya usoma Bibiliya cyane, hari icyo Bibiliya ibivugaho mu gutandukanya ibyo bintu byombi? Icyo nabonye Bibiliya ivuga, yivuga ijambo idini, ikavuga idini ritunganye, ariko no mu Isezerano rya Kera. Mu Isezerano Rishya, uburyo bw'ibisengere noneho byiswe itorero, bitangira kwitwa itorero. Ariko ubwo urumva ni ikintu ni kimwe. Ni inyito yabaga ihindutse. Mu Isezerano rya Kera havugwa idini, ariko no muri Yakobo ngira ngo havuga idini naho. Na Yakobo havuga idini, kandi mu Isezerano Rishya nabo bavuga idini. Ubwo Babasha kuvuga ngo idini ritunganye mu maso y'Imana. Iryo jambo riri mu Isezerano rya Kera, ariko muri Yakobo ririmo. Kandi Yakobo ni mu Isezerano yabaye ari intumwa ya Yesu. Mu Isezerano Rishya urumva rero ko ikiganje cyane muri Bibiliya ni idini, ariko ubwo tukibaza abanditse Bibiliya bayishyira mu Kinyarwanda bari Abanyarwanda nabo, cyangwa birumvikana bakoresha ijambo nyine idini. Kandi idini, ijambo dini ntabwo ari Ikinyarwanda rwose, ariko ntacyo. Okay, ahangaha rero ndagira ngo wenda nkubwire ibyo numva nanjye bavuga. Ubwo se namaze kugusubiza ku byo wabajije? Wari usubijwe ubu? Ariko numvishe bitarimo guhura wenda n'ibyo numva abandi bavuga. Wowe wumva bavuga ngo iki rero? Kubera ko hari umuntu twize kuganira nawe kandi usobanukiwe ibintu bya Bibiliya, numva avuga ko ngo idini ni nk'irerero, ngo aho abantu nyine bajya gusengera, bagahura, ngo bagakora amateraniro, bagasenga. Noneho avuga yuko ngo itorero ryo ngo ni rimwe, ngo ari itorero ngo rya Kirisito. Iryo torero ngo rimwe, ngo ni ryo riza, ngo ni ryo yari ryise rya Kirisito, avuga ko ngo rizaba ririmo abantu bazaba baravuye mu madini yose atandukanye, ariko ngo bakoze iby'Imana ishaka. Noneho ngo aho hantu bazahure, bagahura, ngo bazahurizwa mu cyitwa itorero rya Kirisito, ni iry'aba bantu batoranyijwe, bakoze neza, ariko bavanywe ngo mu madini. Icyo Ni gutyo numvishe. Icyo nacyo ku rundi ruhande ntabwo navuga ngo njye mfite définition y'izi nyito, si cyo nagiyemo cyane ahanini, ko ndashaka gusubiza ku cyo wenda watangiye uvuga. Okay, Wenda reka n'ibyo tubiveho. byaba byo, ariko uwo muntu se iyo ari kuri iriya ndirimbo ivuga ngo buri muntu mu itorero abo weshejwe muri ryo, ayiririmba ate niba avuga ko itorero ari rimwe gusa, ari irya Kristo, kandi koko ryakaba ari rimwe ubundi? Ubundi ryakaba ari rimwe. Iyo ibi nabyo hari igihe bizana n'indi mvugo nyinshi. Nayo nituyita amadini cyangwa amatorero uko dushaka, ariko uzumva umuntu ahagaze imbere avuga ati "Torero ry'Imana". Urumva? Yego. Ati "Torero ry'Imana", ugasanga Imana yagize amatorero menshi. Kandi nemeranya n'uwo muntu ntazi ko itorero rya Kristo ari rimwe, ariko uzumva buri muntu uko izina ati "Itorero ry'Imana mwumve", ugasanga Imana igize amatorero menshi kandi ifite rimwe. Aho naho nabyo ni urundi rujijo. Rero umuvandimwe n'abandi badukurikiye, kuba amadini cyangwa amatorero ari byinshi, ariko Bibiliya ikaba imwe, biriya ngewe mbona ku bwanjye nka Kwizera. Nongere mbwire abantu ko ibiganiro nganira kuri izi channel zombi, ku Cyumba cy'Ibitekerezo na Zerazize TV, nkoresha nganira ku bitekerezo byanjye, uko numva ibintu, uko mbyemera. Ntago mpagarariye itorero cyangwa idini iryo ari ryo ryose. Ariko jyewe mbona icyo kintu uko kivuze gikwiye gutera urujijo n'undi muntu uwo ari we wese. Nanjye uko mbibona, ngiye Kwizera, mbona ari ikibazo umuntu wese yakwibaza ntakibone n'igisubizo. Ariko jyewe uko navuga ku giti cyanjye, njyewe mbona ubwinshi bw'amadini n'amatorero, nubwo tubibamo cyangwa tubishinga twumva ko tuvuga ko turi kwagura umurimo w'Imana, ariko njye siko mbibona. Ndetse njyewe mbona ubwinshi bw'amatorero n'amadini, mbona bitari mu mugambi w'Imana. Ibyo bivuze nka Kwizera. Njyewe mbona atari umugambi w'Imana, kuko abaye ari umugambi w'Imana, nta mpamvu y'ubwo bushami bwose burundarunze bwa hariya na hariya na hariya. Kandi nk'ubu ibitabo by'abanyamadini bitandukanye, nkeka wenda nka Bibiliya Yera, Bibiliya Ntagatifu, Korani, Bibiliya y'Abayehova, numvise n'indi ntari nabona ngo y'abitwa Orthodox, ariko sindayibona. Ariko nayo irata wenda, ubwo niba ihari ibyo sindayibona. Ubwo Irahari. nari mvuze Bibiliya eshanu. Irahari, ifite ibitabo 80. Aho n'abadukurikiye bamfashe niba hari ibindi bitabo bitari ibingibi mvuze. Ibyo nshoboye kuvuga ni bitanu. Ubwo ni ukuvuga ngo nibura amadini yari akwiye kuba ari atanu byibuze, ayo tuvuze nyine, akoresha Bibiliya Yera, Kiliziya Gatolika ifite Bibiliya Ntagatifu yihariye, iy'Abayehova irihariye, Korani irihariye, niyo y'Abarotodogisi. Ariko biteye ubwo ngo hakaba hari amadini atanu, kuko ariyo yatandukanije ibitabo. Ariko kumva nyine ko amadini 1000 mu Rwanda, bajya kuyagabanya ubanza ko ari 440 hari, yose afite Bibiliya imwe. Oya, yari yamaze kurenga 1500 hano mu Rwanda. Kakubwire ngewe byanjye Kwizera, ibyo bintu nta n'izina nabibonera. Mu gihe tubonye ko za Bibiliya zihari zishobora Twari kuba ari tubonye eshatu, eshanu z'abiyemereye cyangwa se z'abafite Bibiliya zabo ubwazo zinatandukanye, zitanganya n'ibitabo. Ese ubundi rero sinzi nari hano nabivuze cyangwa ari ku yindi channel, Imana ibaye yagaragazwa n'amadini 1500, Imana yaba inagoye, yaba inaruhije, yaba iri kure, nta nubwo yaba iboneka, byagorana. Ubwo hazaza n'andi. Mu Rwanda bivuga ko Kiliziya Gatulika ariyo yaje mbere, ari mu 1900 ahari. Ibyo niba ari ukuri koko, ubwo Kiliziya Gatulika yaraje, yahasanze idini, yahasanze ikimeze nk'idini, kuko asanze Abanyarwanda basenga, bafite uko basenga, bakanizira, bakanasubizwa. Ubwo yari abaye amadini abiri, cyo kuba yaratandukije imyizerere. Ariko nta nubwo by'Abanyarwanda byo, nta nubwo babyitaga idini. Sinzi uko byitwaga. Hari ukundi babyitaga, ariko bari bafite nabo imyemerere yabo. Basenga kandi Basa. bakanasubizwa. Ubundi kwanza iyo ntego y'amadini ni iyihe? Icyo umuntu yanibaza, ubundi amadini iyo avuka, intego aba ari iyihe? Bose bavuga ko ari ukuvuga ubutumwa Ko ari bwiza. ukwagura ubwami bw'Imana, ko ari ugukora umurimo. Niyo mpamvu nakubwira ngo iyo Mana igaragazwa n'amadini 1500, yo ntabwo yaba ari Imana, ntabwo bishoboka. Niba uko amadini yagiye akurikirana uruhererekane rwayo, rimwe riraje ntirigaragaje Imana, havutse irindi riti: "Oya, bariya bayiberetse nabi, nimuze tuyibereke neza." Nyuma yabo haje irindi riti: "Bayiberetse nabi, tuyibereke neza." Ibyo bintu ngiye mbona atari byo, ntabwo nahamya ko uyu mugambi w'Imana. Sinzi ko n'Imana kwiyerekana kwayo cyangwa kumenyekana kwayo byaca mu madini. Uko wibaza rero nanjye ndabyibaza, n'undi abyibaza. Amadini 1500 afite Bibiliya imwe, njye cyane byanangaragaza ko harimo n'uburyarya, ahubwo harimo n'ibinyoma. Ahubwo ibyo bintu nta n'Umwuka Wera uba ubirimo. Habaye harimo Umwuka Wera, yaba yarakorewe mu idini rimwe bikemerwa n'Imana, abantu bose bakajya bigishwa iyo myizerere rifite, ikaba iy'ukuri, Imana ikagaragariraho. Ariko amadini 1500 koko mu by'ukuri, cyangwa amatorero, uko umuntu yabyita kose, mission yaba ari iyi? Imana irihishe, iragoye ku buryo yagaragara n'amadini 1500? Erega aho ngaho nunabivuga utyo, njye biraza kuza gutuma ibibazo byinshi ushobora kuza kukubaza, ushobora kuza gushiduka wabuze n'uburyo ubisubiza. Ntabwo ndabubura. Umwuka Wera w'Imana sinjye uravuga, hari Umwuka Wera uri muri njye. Icya mbere, iki cyo si ikibazo, si nkigusubiza, kuko nanjye nemeranya nawe ko amadini menshi, ubwo bwinshi bwayo, Bibiliya rimwe, nanjye simbyemera muri njye. Njye sinemera ko biri mu mugambi w'Imana. Rero simbyemera kubera ko hari ahantu Paul yarwanye urugamba rw'ubumeze nk'amadini n'amatorero. Mu gitabo, sinjya kwirwa nsoma, mu rwandiko yandikiye Abakorinto, arababwira ati: "Ese mwebwe, umwe aravuga ati ndi uwa Polo, undi ati ndi uwa Pawulo, undi ati ndi uwa Kefa, undi ati ndi uwa Kirisito." Yaravuga ati: "Ibi bintu mwazanye ni ibiki?" Urumva hari hagiye kuvuka amadini déjà. Wumvishe ukuntu bivuka? Yego. Wabyumvise? N'ubundi ni gutyo yagiye avuka. Urumva Pawulo iki kibazo Pawulo yahuye nacyo, abahugura. Amwe aravuga ati: "Se wowe uravuga uti ndi uwa Pawulo, undi ati ndi uwa Polo." Ubwo madini yavutse déjà. Undi ati ndi uwa Kefa, undi ati ndi uwa Kefa. Ati: "Nyamara mwese, abo bose muvuga, baraje baruhira, buhira imbuto Kristo yateye." Ati: "Kandi uwuhiye nwaze ntacyo bamaze, uwagize umumaro ni Kristo utera imbuto agatuma zinera." Urumva neza? Ariko Paul yahuye n'urugamba rw'uducaci tugiye kuvuka. Undi ati: "Twebwe ngende wa Paul." Ubwo wari gusanga nyine bamwe bitwa ba Paul, wenda ukumva ni aba Paul Church, ni aba Kefa Church, ni aba urugamba Yesu yahuye narwo na Paul. Ubwo ni ukugaragaza kuvuka. Urabona intandaro y'ibintu byose, uzarebe kandi ujya kubijyamo cyane, intandaro y'izi ndimi tuvuga, buriya nazo zabaye nk'amadini nazo. Buriya ntugire ngo zabaye, intandaro yazo ni ku munara w'Ibabeli, niho indimi zaturutse, mu kintu cyari cyo, ariko zaturutse ku mugambi wo kurwanya Imana. Kugira ngo izi ndimi tuvuga ziboneke, zahereye ku mugambi wo kurwanya Imana no kurwanya umugambi we no kurwanya imirimo yayo, bagira ngo bazamamare, ngo bandike izina. Bituruka aho ngaho, havuka indimi nyinshi. Buriya nazo rero ntugire ngo hari n'izabye amadini buriya, ariko biturutse ku mugambi wuhe? Wo kugomera Imana. Ubwo rero wowe ukavuga uti nanjye ubwo buryo amadini yagiye avuka agira gute, ariko nibuke ko buri dini, amadini amenshi yagiye ava muri Gatolika kubera ko ibyo batajyaga bumvikanaho, buri muntu agahita yigumura akavuga ati: "Niba tutumvikana ibi ngibi." Urabizi, no muri ADEPR hajya kuvuka Naho yavuyemo menshi yavuye muri ADEPR. Abitwa ngo ni umuriro, ngo niba ari uwa Umuriro wa Pantekote, Pantekote. niba ari Oya, ntiwakwivuga amazina. Abo bantu bose- Amacacu na hafi ya yose n'ayavuyeho babaga baravuye muri ADEPR, banyura hari hafi ya abavuye bose. abambere Abenshi. Yego, abambere bavuye Abenshi. muri Gatolika ari benshi, bagenda bakora amadini, abandi barongera baragaruka bava mu Baporoso, baragenda bakora ibindi, gutyo gutyo gutyo. Abo bantu bose ariko bakavuga ko mission yabo ari ukubwiriza ubutumwa Ngo ni ukwagura bwiza. ubwami bw'Imana, niko bavuga. Wowe iyo urebye intego zayo, ukareba n'ubwinshi bw'amadini, usanga izo ntego zaragezweho? Nabo wabazana ngo bagusubize wumve. Ahubwo banza unibaze uti: uwatubwiye ngo Imana yambwiye ngo. Jya gutangiza urusengero hariya, ngo niko Imana amubwiye. Hanyuma leta igasanga rutuje ibisabwa, ikarufunga. None se Imana yabimubwiye gute, ko Imana ari ikomeye kuruta leta? Yarabimubwiye ngo gutangiza urusengero. Imana ntiyamuha ibisabwa. Imana ntiyabuza leta. Ni ikigaragaza ko intego zabo bo, urambajije ngo intego zabo zigirwaho. Ubona zaragezweho zo kuvuga ubutumwa bwiza, abantu benshi nyine bakabimenya bitewe n'ubwinshi Ariko bw'amadini? Manuel, aho harimo ibintu bibiri. Ntabwo intego zabo ko ari ukuvuga ubutumwa. Bafite izindi ntego kandi zaba zaranagezweho. Ariko nizo bivugira. Iz'ubutumwa rero. Bo nizo bivugira, bavuga ko Intego y'ivugabutumwa, iyo ari ubw'Imana, igihe cyose igerwaho, kuko waba uri hose waba uvuga. Tubona n'ababwiriza bari mu masoko no mu modoka, umuntu akaza akavuga. Intego y'ivugabutumwa, iyo ushora imbaraga z'Imana, igerwaho. Ariko intego y'itorero, hari igihe batari iy'ivugabutumwa. Niyo mpamvu nari nkubwiye ntese niba Imana yarakubwiye ngo ujya gutangira urusengero hariya, wagera leta igasanga wagiye mu karu k'agahegeni. Hari n'abari bari mu mahema. Ariko Muri ntabwo shitingi. Imana iba yababwiye ibyo, ntabwo Imana ibibabwiye. Nyine turagendera ku cyo batubwira, sibwo nawe wagendeye se? Ubwo niba ari Imana iba yababwiye, intego yabo ntiyagezweho, kuko ntibagikora benshi. Iyo leta itaza gushyiramo feri, iyo idakora kuri feri gakeya, amadini mu Rwanda umanza buri muntu aba afite irye. Buri muntu umanza aba afite irye ihari. Buri wese aba afite irye. Iyo leta itaza gukora kuri feri gakeya, Kuko wumvaga n'abantu baganira, akavuga ati: "Ariko wabuze business, ubura n'iy'akadini." Unanirwa no gushinga itorero koko. Hari n'uwabwiye undi ngo ari mu kindi gihugu, ariko ngo ukwere ngo uracyasabiriza, ngo wajye mu Rwanda ugashinga itorero. Uvuga ngo byari byamaze kuba. Impamvu nabwiye ni hari intego wenda zimwe zagezweho. Reka nkubwire, Manuel, hari abatipe twabanye njyewe, twaruhanye turi muri ADEPR, turi mu ivugabutumwa, tukajya kubwiriza ahantu kure, bakaduha nka bibiri igiti cye, bakaba tukabigabana. Twakubise twese, niko iyo terme bavuga. Birangije bagashingwa ayo matorero. Mu mwaka umwe akaba afite Carina, ibitelefone bihenze, inzu. Ati: "Se ibintu kandi ubwo niko duhora bwati baya muzehe, uracyari muri ibyo ngibyo." Hari n'uwigeze ambwira ijambo rikomeye kandi cyo kurivuga. Rero ntabwo aya madini, icya mbere, sinemera ko ashingwa mu ntego y'Imana, icyo nakivuze. Icya kabiri, ubwo sinemera ko Imana iba yabatumye. Ashingwa ku mpamvu zabo. Njye ntaryo nashinze ngo nkubwire ngo nabitewe n'iyi mpamvu. Njye ntaryo nashinze. Cyakora nganira n'abayashinze, abenshi baragiye banantumira, ayo ntagiyemo ni makeya. Nkabona rwose hari abambwiraga bati: "Ibintu tubigeze gutya, uze kuvuga ibi n'ibi." Ntabwo rero ubwinshi bw'amatorero, ngewe sinemera ko umugambi w'Imana. Iyo biza ko biri mu mugambi w'Imana, yari gushyiraho itorero rimwe, n'igitabo basoma ikabaha kimwe, n'imyizerere ikaba imwe, n'ibyo bavuga bikaba bimwe. Ibindi ngiye mbona bishingiye ku marangamutima hano n'impamvu zabo bwite utamenya. Ntabwo twavuga ko ubwinshi bw'amadini ari mission y'Imana. Yakobo yavuze idini ritunganye. Yakobo igice cya mbere mu 27, nibwo ntajya kuhasoma, yavuze ngo idini ritunganye mu maso y'Imana. Ntabwo yavuze amadini atunganye, yavuze idini ritunganye. Yaravuze ngo ni irisura imfubyi n'abapfakazi, rikifatanya nabo mu mibabaro yose, kandi rikaba ritanduzwa n'iby'isi. Ni iryo yavuze. Bantu musengera muri iryo, nimukomere. Iryo ngiryo se, iyo urebye Nimurikomereho. usanga rihari? Sinaba musanga rihari cyangwa ridahari, cyakora abo mbona ni Oya. abagerageza. Mbwiza ukuri, si ibigerageza. Iyo urebye wowe, Imana ntabwo ivuga kugerageza. Ntaryo, Manuel, ntarihari ku isi, ntarihari. Si byo mba ndi kukubwira? Ku isi irikora gutyo, irisura imfubyi n'abapfakazi, ubwo ako ni agapfuye ka mbere, kubasura. None aka kabiri, rikifatanya nabo mu mibabaro yabo. Ko ni aka kabiri. Aka gatatu, rikaba rikirinda kwanduzwa n'iby'isi. Ntarihari. Cyane cyane ako ngako ko kwirinda kwanduzwa n'iby'isi. Abanyamadini n'amatorero, mundebe uko mushaka. Njye nta dini nashinze, nta n'iryo mpagarariye. Mvuga ibitekerezo byanjye nk'uko mbyumva, kandi n'iteko ryemewe kuvuga ibitekerezo bye. Nta muntu uzi ibitekerezo bye. Aho ngaho nta nubwo ari ibitekerezo byawe, kuko ni Bibiliya. Oya. Niko havuga muri Yakobo, si byose? Ariko hari abavuga ko rihari. Yirinda kwanduzwa n'iby'isi. Impamvu ko ibitekerezo byanjye, hari ababivuga ko rihari. Ubwo bazabitubwire muri commentaire, bazatubwire uko ryitwa wenda iryo reba ngiryo. N'akambere gusa, iri sura imfubyi N'abapfakazi. n'abapfakazi, kubasura, rikifatanya nabo mu mibabaro yabo. Witonde, hari imfubyi n'abapfakazi bariho neza mu buzima busanzwe, ariko bafite imibabaro y'uko abo bari bafite batabafite. Iyo mibabaro, hari noneho n'abafite imibabaro y'ubuzima bugoye. Wenda kumbwira ko ujya ugira gutya rimwe mu mezi 2, rimwe na rimwe, kuvuga hari imfubyi wubakiye inzu, kuba hari umupfakazi wahaye ibiryo, ibyo ntabwo ari byo Bibiliya ivuga. Ese ko wamuhaye rimwe, ejo akongera agasonza, wamuhaye ibindi? Okay, aho rero Kwizera, nyemerera, uzi ko dufite akandi gapoye kandi ka kabiri kavuga ngo none se niba bimeze bityo, ayo madini yose tubonye ni uburo buhuye, noneho mwibaza ni ese kuki noneho yose akoresha Bibiliya imwe, ubyibuke, kandi yose avuga ko ari Imana imwe yo mu ijuru? Ntawe uvuga Imana y'ikuzimu cyangwa yo mu majyepfo, ni Imana ngo yo mu ijuru bose bavuga. Noneho nyemerera utubwire kuri aka kantu: kuki amadini amwe abuze ibintu bimwe, ayandi yo ntabibuze? Si zo mpaka twagize isho twagize. Kandi se bose bavuga ko bakoresha Bibiliya. Hari amadini yemera kunywa inzoga, hari atemera kunywa inzoga, hari ayemera ko abarejare féminin bambara amapantaro, andi ntabyemera. Ubwo iyo imirimbo y'abagore, reka tubyite gutyo wenda, ko abagore bagira imirimbo myinshi. Hari amadini yemera imirimbo y'abagore, andi ntabyemera, kandi abyemera abisoma muri Bibiliya, atabyemera akabisoma muri Bibiliya. Wari ugiye uvuga ngo iki? Ni ukuvuga ngo utumye nibuka akantu. Hari umugabo umwe wavuye muri ADEPR ashinga idini, sinshaka kwirirwa muvuga. Oya, ntumuvuge rwose. Nubwo aryita itorero, byose ni amadini. Uko yabyise kose. Njye byose njye mbyita amadini, kuko ni ibintu biri aho ngaho bizasigara mu isi, birirwa bakoreramo ibyo bashaka. Hanyuma baramubaza bati: "Ko wavuye wowe muri ADEPR ukajya gukora idini, kandi ko warukijwe ubizi ko bitanemerewe n'iby'amapantaro n'iby'imisatsi n'ibiki byose, iryawe washinze rikaba rikora ibyo bintu, kandi aho wari uri warabyemeraga ko bitemewe, barakubwiye ko bakanabikwigisha, bagakwereka ko Bibiliya itabyemera, ni iki?" Uzi ukuntu yabasubije? Yasubije ngo iki? Yarababwiye ngo: "Ariko njyewe si umurimo wanjye," ngo "umurimo wanjye," ngo "njyemeze nk'umurobyi, njye ngo ntega, ndagenda ngatega inshundura hakajyamo amafi, iyo hagiyemo amafi n'iminyorogoto n'ibyatsi byose bijyamo. Njyewe nzamura inshundura byose, nkahita nshyira hariya imusozi, hakavamwo, nkasanga amafi yagiyemo n'ibyatsi." Ubu yarashatse kuvuga ngo iki se? N'ibyatsi, uretse gato, n'ibyatsi ngo n'iminyorogoto. N'ibikeri ni Byose. byose byo mu mazi. Aravuga ati: "Ariko njyewe sinjye ushinzwe kurobanura ibyo bintu." Washinzwe kuroba ibikeri n'imitubu n'iminyorogoto. We aravuga ngo noneho No ngo nrobanura ngo ni we nuvuga ngo atera urushundura, nuvuga abwiriza abantu, Ndabyumva. we abwiriza abantu, ngo ariko ibyo ngibyo iyo amajije kubifata akabishyira imusozi, ngo noneho nta umurimo uba usigaye, ntabwo aba ari uwe, ngo ni kwa kundi we ahita abigereranya no kubwiriza, we arabwiriza. Nyine ubwo ruvuga ngo mu itorero rye harimo abagereranwa n'amafi, tuvugishe ukuri nyine, n'abagereranwa n'imitubu, n'ingaru n'iminyorogoto byose. Si byose. Urushundura ni ivugabutumwa. Ngo ariko- Itorero ni aho nyine abiza. Ubwo niko yavuze. Noneho aravuga ngo ariko si we umenya cyangwa si we ukwiye gutandukanya abo bantu. Ngo ninde rero? Ngo kuko bose baza mu rusengero rwe kandi akabakira, ariko ngo Kristo niwe ukwiriye gutandukanya abajura. Iki gisubizo ntabwo ari cyo. Ukwiriye gutandukanya Igisubizo abajura, watanga. agatandukanya abicanyi. Ni ukuvuga ngo uwo mugabo kuri Kristo yahazanye, imbere ya Kristo yamuzaniye ibikeri n'amafi n'imitubu n'iminyorogoto biravanze, ubu ntabwo aribyo Kristo amuzaniye. Hanyuma we Kristo we akaba ari ujonjo. Aya Ababwira ko noneho aranasubiza ati, ariko ako yavuze ko numva, ariko aravuga ati: "Njye sindeba mu mitima y'abantu ngo menye ko uyu nguyu yibye cyangwa Ariko yasambanye Manuel, urimo cyangwa uravunikamo. Icyo si cyo yari abajijwe. Yarabajijwe ngo ko wari muri ADEPR, uvuga ko kudefiriza ari icyaha, ukabiririmba, ukabivuga, ukavuga ko kwambara imirimbo, amaherena, imikufi ari icyaha, ukabivuga, none ukaba washinze itorero ibyambaye. Ibyo yasubije rero biri hors de sujet. Ntabwo yasubije. Yagomba gusubiza ngo: "Narabeshyaga, nticyari icyaha, nari nibeshye, burya si icyaha." Ntabwo yabeshye rero. Cyangwa se n'uyu munsi ni icyaha, ariko ndishakira aba aha. Rero ko ibyo twabona mbere by'ubwinshi bw'amadini n'imishingirwe yabyo, igisubizo ngicyo rero, abantu bayashinga ku mpamvu zitandukanye. Uwo nawe rero ahubwo ibyo yasubije binyuranye n'ikibazo yari yabajijwe. Noneho njye hari n'uwo nzi wajyaga anavuga ko umwuka mubwiye ngo babiba, akabibambura, akabitwika. Washinzwe kuroba ntashinzwe kurobanura. Oya, ntabwo bamubajije ibyo aroba n'ibiki, ntabwo aribyo bamubajije. Baramubajije ngo ko wari uri mu itorero ribyanga, ukaba washinze iribyemera. Ariko nawe impamvu yavugaga ibyo ni ukubera ko yavugaga ko adashobora kumenya ngo wadefirije yakoze Ari muri icyaha, ADEPR yabimenyaga ate? utaradefirije ntiyagikoze. Muri ADEPR Ibintu yabimenyaga nk'ibyo ate? ngibyo. Akiri muri ADEPR akanabibambura, akanabitwika, yabiterwaga n'iki? Ubwo nyine yemeraga buhumyi. Ubwo nibwo yahumutse rero. Icyo rero nyine nicyo yasubije. Ibi rero nibyo ntitwavuze cya kibazo ngo se abayashinga bayashinga bagamije Ariko menya ngo byatumye abona abantu benshi. None atababona? Yabonye Atababona. Ubwo abantu benshi. N'abari muri ADEPR, Ndabikubwiye, baraje bose. n'abari muri barambara. ADEPR bari babifite mu mitima, badefirije mu mitima, banamba amaherena mu mitima, bahise bamukurikira. Ariko banza uve, Manuel. None se ntabwo uzi, reka ntabwo uzi mwene data cyangwa mushiki wacu ntashaka kuvuga aha ngaha? Yazaga wemeraga igitambaro gusa ku munwa, ariko mu mutima we kitabamo, yaza bamubwira bati: "Uyu munsi nturirimba," agatajya inyuma, agatagira umujinya, agatagikuramo, agahita asokoza, agahita ajya kwicarira. Nyine nibyo twavuze ko mu mitima twese ntawe uhareba. Si n'uwo nguwo, natwe twese ntituhareba. Nanjye hari akantu, jambo nkubwiye mu kanya, ni ubwo abari bari mu matorero atemera kudefiriza, ariko badefirije mu mitima yabo, abatarimo amaherena ku matwi ariko bayambaye mu mitima. Nk'uyu munsi, uzi nk'uyu munsi batanze itangazo bati: "Muri ADEPR twemeye ko mugura defiriza," bakabivuga ari nko ku cyumweru. Reka nkubwize ukuri, ari nko ku cyumweru bagatanga itangazo mu rusengero duteranye bati: "ADEPR yabyemeye," hari abantu basohoka badefirije. Cyane. Hari n'abasohoka bambaye amaherena. Vuba vuba. Bayakuraho ubwo baba bayakuye. Kandi nkubwije ukuri, hari abantu bava mu rusengero bambaye amaherena. Atekereza baba bagendana mu bikapu se? Hari abayafite bayambara rwihishwa, n'ubundi baba banafite banayakunda, banayambara ahandi hantu bagera nko mu minsi mikuru bakayambara, bagenda bagera mu mutara ahantu kure bakayambara, bagera mu biturage bakambara imikufi. Hari abasiga inzara nk'amasaha 2, bajya kugera i Kigali aho baromba bakabihanagura. Amaye. Hari abagendana n'ibikoresho byose baba babifite, babikora mu ibanga. Abo bantu wundi bagira n'inama bivunwa n'imitima, ntibajya gusengera, barivuna imitima ku busa, n'ubundi mu mitima bibarimo. Rero icyo nakubwira kuri uwo mwene data wavuze atyo, umuvandimwe, gusa nibyo twavuze by'amadini nyine. Ubwo Ukuvuga ngo agiye kurishinga afite ikindi ararikiye, ntabwo ari intego y'Imana. Ni amafaranga ariko. Simbizi. Nushaka ubivuge, ni Njye navuze amafaranga. ikindi. Ni amafaranga n'icyubahiro n'ibindi Abashinga bintu. amaturo bafite amafaranga yabo. N'icyubahiro. Reka mubwire, umunsi umwe njyewe umuntu yaranyibwiriye, ni dogiteri, afite doctorat mu bintu hari by'amabuye y'agaciro hari. Yarambwiye ari gushinga itorero ahantu ari kujyana aravuga ngo sha, ngo ziraziri, ngo ngiye ngo nzakoresha ngo urutebe runini, ngo rungana ngo uruti rwa musenyeri, ngo njye ngenda nicaremo, ngo afite n'imodoka ruhe, yabimbwiye mu modoka ihenze. Ndavuga ngo afite n'ibyo, ngo yicaremo sha, ngo njye nicaramo ngo mve ngo meze neza, ngo meze nka musenyeri. Amafaranga yarayafite. Ntiyashaka icyubahiro nyine. Ikibi ni uko batubwira ngo nima, ariko byose nyuma tugenda tubibona ko uko mwitwara mu macaca, abarwaniramo, aho twumva batwaye abagore b'abandi, abo ngo babataye bakajya muri Amerika, tugenda tubibona nyuma, bavandi, turabibona. Ariko aho twatangiriye, wenda turi hafi no gusoza, simbizi. Wowe n'umuri N'uri iminota. Turi kugenda dusoza. Position yanjye ni iyi ngiyi. Njyewe Kwizera Valence, ziraziritse, ntabwo nemera ko ubwinshi bw'amatorero ari umugambi w'Imana. Ntabwo nemera ko uko ashingwa ari umugambi w'Imana. Ntabwo nemera ko ubwinshi bw'ibitabo bitandukanye, iby'ibitabo bike, iby'ibitabo byinshi, ibyisumbuye, byose umugambi w'Imana. Imana ari gushyiraho igitabo kimwe kizwi, gifite uko kiri. Ariko wazanyereka Bibiliya y'Igiheburayo ikomokaho n'ibyo byose, nkareba, nkamenya ibitabo birimo. Wayikura ese ko? Ariko irahari muri Isiraheli, buriya zirahari. Iyo ngiyo ifitwe iri Rome, ifitwe n'Abagatolika. Uwanyereka iyo rero. Kandi irimo ibitabo bakuyemo ku bushake. Ibyo Manuel ubizi n'uvuze amateka, njye kubera ntabizi. ko byavugaga amateka ya Yezu neza. Ariko ubu nta nubwo ujya wibaza impamvu umuntu bamugaragaza avuka, akongera kugaragara afite imyaka 12, agaruka afite 33. Uravuga nde? Yezu. Yezu se mugaragaje avuka ninde? Ndetse ntabwo bavuga avuka, ntabwo abanyabwenge bagiye kumuramya. Uwo Bibiliya ntibivuga se? Nahize ngo ujye uvuga ya filime umuzungu ajya akina. Oya, ndavuga Bibiliya niyo mvuga. Yaravutse, abanyabwenge bajya kumuramya. Bibiliya yongera kumuvuga afite imyaka cumi Mbese baje nimuvuge ku kwezi, abiri, atatu, mukurikirane nibyo. Uretse ava ku myaka 12, bakongera kugaruka afite imyaka Ushobora no 30. gusanga icyo gitabo wavuze, niba yari iby'ukuri koko, nacyo gifite ibindi kivuga. Nyine kirimo, ariko Gihari. kubera ko yari umwana nk'abandi, hari n'ibintu byinshi by'abana bagiye bakorerwa nawe yakorewe. Njyewe wanyereka Kandi icyo biteye gitabo. isoni, binasebye. Ariko Mana, banze kubizana kugira ngo wanyereka icyo gitabo gusa, nkareba kirimo ibihe bitabo. Ntacyo rero uzabona. Ibyo rero, ngo urujijo ruri ku isi rero, Imana izaruhora abantu baruteye. Ubwinshi bw'amatorero n'amadini bivuka. Impamvu baruteye nta yandi, ni uko bafite ibyo bahisha. Zari inyungu zabo Ni nyine. amanyanga. Zari inyungu zabo. N'ibi rero, n'aya matorero avuka rero, Barangiza nayo bakaza aba afite kumbeshya. ibindi. Bakaza kumbeshya Va muri ya marangamutima y'ibya Manuel, uretse kuzana ibyo ngibyo bakubeshya, kubeshya niwe ubeshywa wenyine. Okay, reka noneho- Niba ari ubeshywa wenyine we. Ok, reka nkwereke. Yose uri ku isi wenyine, muyoboke amadini. Icyo cyifuzo cyawe ufite nicyo cyatuma uhumuka. Ntabwo mpumye. Ariko ntabwo wabigeraho. Ntabwo Icyo mpumye. gitabo se wakibona he? Mfite umwuka wera usumba icyo gitabo. Reka rero dusoza. Njye mfite umwuka Ubwo wera dusoza usumba wowe. icyo gitabo. Reka dusoze. Dusoza, wowe rero wakanzura gute? Njye nanzuye ko Hagaze he? ntabwo rwose dore aho mpagaze. Ubwinshi bw'amadini n'amatorero simbwemera, kuko bugira uruhare mu gutuma abantu batamenya Imana. Batubeshya ko ari kubwira abantu Imana, ariko bagira uruhare mu gutuma batayimenya. Ikindi, sinemera ko ari umugambi w'Imana amatorero avuka, avuka, avuka. Ntabwo njye nemera ko ari umugambi w'Imana. Umugambi w'Imana ari gushyiraho uburyo bwo gusenga yitangiye ubwayo, kandi ubundi buriya burahari. Hari Yesu yabwiye abantu ngo abasenga Data musengera mu kuri no mu mwuka, kuko Data ashaka ko bene nabo ari bo bamusenga. None wowe? Ntemeranya na Yakobo. Aho Idini yavuze aho itunganye. usengera se? Mbaza kwizera, njye ntabwo ndi ituro, njye uko njyewe nsenga mu mwuka Oya, aho no mu kuri. usengera Oya. wowe ntabwo ibyo bihari. Umva, umuntu kujya ntabwo mu ijoro azajya yitora Manuel. Mu ijoro ntabwo azajya yitora. Umuntu ku giti cye. Azajya umuntu ku giti cye. Mbaza ubwo aho tugeze rero, mbaza ibya kwizera. Kandi niwe muri kumwe. Ubwo rero n'ubundi turimo turasoza, ubwo aho niho uhagaze wowe? Position yanjye ni iyemeranya na Yakobo 27. Idini ritunganye Yakobo yavuze ndaryemera. Uranyumvise? Ndakumva. Umbaze. Idini Yakobo yavuze ndaryemera. Hanyuma nkemera n'ibyo Yesu yavuze mu kuri no mu mwuka. Ibindi byose byinshi, byinshi, byinshi ni ibiri mu nyungu z'abantu n'ibitekerezo byabo n'uko bashaka n'uko babyumva n'uko babyibwira. Urakoze. Okay, ndagushimiye cyane. Nanjye ndagushimiye. Komeza ugubwe neza. Imana iguhe umugisha nawe ukomeze ugubwe neza n'abawe mwese.